Yesa shimwe bene data nongiye kubasuhuza muri aka kanya ni Meneso Justin wongera kubifuriza amahoro n'umugisha w'Imana. Uyu munsi wa none dukomeje gusoma ibyanditswe byera. Uyu munsi twasomye amagambo y'Imana yanditse muri Daniyeli ibice 11:12. Turasoma kandi n'amagambo y'Imana nyine yanditse muri Luka ibice 6. Uyu munsi turangiza gusoma igitabo cya Daniyeli, turaza gutinda gato tuvuga ku gitabo cya Daniyeli, kandi hirya y'ibyo ngibyo nyine turagana no ku magambo twavuzeho twasomye uyu munsi, tuvuga cyane ku magambo yanditse muri Luka ibice 6. Ntabwo dushobora gutangira kuvuga igitabo cya Daniyeli tutavuze igitabo cya Luka, kuko mubizi Luka yari mu bagabo b'abahanga bakoze ubushakashatsi kuri Yesu, kandi ivanjiri ya Luka ni imwe mu ivanjiri nini dufite mu isezerano rishyashya, kandi Luka ni umwe mu bantu banditse ibitabo bikomeye muri Bibiliya. Nk'uko tubizi yanditse igitabo cya Luka nyine, nk'uko ivanjiri ya Yesu nk'uko yanditswe na Luka, yanditse yandika n'ibyakozwe n'intumwa. Ibitabo binini mu isezerano rishyashya tuzi dufite byanditswe n'umuntu w'umuhanga w'umushakashatsi mu gihe kiwe. Rero muri Luka nifuje cyane kugira ngo mbakumbuze kandi mbatere kuzirikana amagambo y'Imana twasomye uyu munsi muri Luka ibice amagambo twasomye muri Luka ibice 6:38 avuga ngo mutange namwe muzahabwa, urugero rwiza rutsindagiye rucugushije rusesekaye nirwo muzagirirwa, kuko urugero muzagiramo abandi ari rwo muzagirirwamo namwe. Imana itugire neza cyane. Hano tujya tuvuga ibintu by'Imana kenshi, ariko gituma iyo dusomye mu isezerano rya kera mu gitabo twasomye cya Daniyeli dusangamwo ukuntu Imana yahannye Abisirayeli kubera kutayumvira, kubera kutayikiranukira. Hari igihe twumva gucyanukira Imana, tukumva ko hari gucyanukira Imana ari ukujya gusenga se gusa, ari ukuba mu masengesho, ari ukwirinda ntidukore ibyaha n'ibindi byose. Ariko Yesu yavuze amagambo meza. Ngisoma Luka naje gusanga ubwami bw'Imana ugaribwa, naje gusanga ubwami bw'Imana ari ubwami bw'urukundo, naje gusanga ubwami bw'Imana ari ubwami butanga, butanga amahoro, buhesha amahoro, ndetse bwemera no gukora mu byago ugafasha abandi. Aya magambo twasomye nyine hano muri Luka 6:6 arasobanura ngo urugero rutsindagiye, mutange nanjye muzahabwa, urugero rwiza rutsindagiye rucugushije rusesekaye nirwo muzagererwamo. Ibinjya mbizirikana cyane n'ujya gutanga mu nzu y'Imana, n'ujya gutanga ufasha abantu, ugiye gukanga ngo ibintanze ibinkoze bizangarukira, kandi bize biri mu rugero rutsindagiye rucugushije ndetse rusesekaye. Umwami Yesu atugenza cyane, nta n'umwe wakoze neza ngo Imana imwirengagize. Igitabo rero cya Daniyeli tumaze gusoma, ntabwo iminota mike dufite turi bwinjire muri cyo ngo tujye tuvuga iki cya mbere, avuga ibi n'ibi, cya kabiri kivuga uvuga gutya cyangwa ibi bisobanura iki, izi nzozi zisobanura ibi ngibi. Ndashaka gusa kubereka picture muri rusange y'igitabo cyangwa se rusange y'igitabo cya Daniyeli cyo tukibonamo. Igitabo cya Daniyeli nubwo ko ari igitabo cyanditswe mu gihe Abisirayeli bari barajyanyweho iminyagano bari mu gihugu cy'i Babuloni, kikandikwa n'umugabo wari umuhanga cyane mu bantu bajyanywe ari iminyago, ari imbohe bakajyanwa i Babuloni, harimo na Daniyeli wagize agatoranywa mu bandi bantu kugira ngo azajye kuba ibwami, ahererwe, ahakurire, ahamenye ubwenge. Hanyuma mu kukwarererwa rero nicyo cyageze igihe Daniyeli na bagenzi be bagaragara yuko ari abahanga kubw'imbabazi z'Imana. Mu gitabo muri chapitre ya mbere cyangwa mu gice cya mbere tubona setup y'uko ibintu byari biteye, ni ukuvuga uko aho hantu bari bamerewe n'uko batoranijwe. Aho mwibuke ko dusoma amagambo avuga ngo nuko Daniyeli agambirira kutiyandurisha ibyo kurya by'umwami. Hanyuma tukagumiza icya kabiri katwereka noneho rero abantu b'abasore batoranywa cyangwa se tugasa gusoma umwami abagisha igishusho gisa na zahabu, abantu bagomba kugisenga, hakaba nk'abasore bakageragezwa bakanga kugisenga bakajya mu itanura ry'umuriro.
tugakomeza tugasoma. Muri make igitabo cyerekana intambara zikomeye abizera bahuye nazo bari mu gihugu cy'ubunyagano, ariko nanone kikerekana ibyiringiro. Iyo dusomye tukagera mu cyo cy'icyenda, dusoma ahantu Daniyeli asenga asaba yinginga yinginga ubwoko bwe. Bishatse kuvuga ngo Daniyeli byageze igihe ajya imbere y'Imana aravuga ati, nibutse nasomye ibyanditswe n'umuhanuzi Yeremiya, kuko Yeremiya yahanuye imbere ya Daniyeli, mbona ko tuzatwarwaho iminyagano imyaka 70. None Imana, ku imyaka 70 igiye kugera, watubari ugasohoza umugambi wawe. Imana aramubwira ngo no, Abisirayeli kugira ngo banyumvire, bangarukire, bongere bankorera, ahubwo barushaho kungomera bikabije. Icyo gitubona imyaka iziyongera, bituma Daniyeli ngo yubamara senga ntiyarya. Niyo magambo twasomye ku munsi w'ejo. Muri gitabo cya Daniyeli tugira dusoma amayerekwa. Ayo mayerekwa dusoma ay'inyamaswa zigaragara, izifite amahembe, izimeze gute, izisa n'iduwu, zivamo ibintu byinshi cyane. Ibyo byose iyo usoma icyo gitabo ndetse ukajya mu busobanuro bwacyo, bisobanura ubwami bwagombaga gukurikira cyangwa bwari buriho, bwagombaga gukurikira. Mu by'ukuri Daniyeli umwe mu bantu beretswe anatangarira Imana cyane. Imana ni nziza cyane. Daniyeli ni umwe mu bantu beretswe la chronologie de temps, uko ibihe bizagenda bikurikirana kugeza mu gihe ndetse cya Yesu. Mwumva yerekwa les empires zari kugenda zikurikirana, mwivaho inesha indi, nuko bizagenda kuri iyo empire. Yeretswe bikomeye cyane, yereka ubwami bw'Imana ukuntu buzaza bukaganza isi, aribyo tumaze umusomo mu byahishuwe. Mu by'ukuri mesaje nimwe muri Yesaya no mu byahishuwe, niyo kuvuga ngo isi n'ibiyirimo byanga b'Imana, birabarwanya, birabaperisekita, birabahiga kugira ngo bibice bibakureho, ariko hari ibyiringiro by'uko hari Imana hari ikizakora, izashinga ubwami bwayo bugahoraho iteka ryose. Reka mubwire rero akantu gasekeje mu gitabo cya Daniyeli, nuko uhagarara hose igitabo cya Daniyeli kigira ishingiro. Ushatse kuvuga iki? Iyo uhagaze muri past, iyo uhagaze mu byashize, ukagisobanura nk'umuntu uri gusobanura amateka y'ibyahise, birakunda. Ikindi cya kabiri, iyo uhagaze muri present, ukagisobanura ugamije kwerekana yuko ibivugwa muri cyo ari iby'iki gihe turimo, birakunda. Ikindi cya gatatu, iyo uhagaze muri future, mu bizaza, ukerekana yuko ibintu Daniyeli yeretswe ari igihe kizaza, byose birakunda. Mwumva ukuntu iki gitabo ari special. Niyo mpamvu usanga abantu hano bavuga ngo ibyanditswe muri byo byarabaye, abandi ngo bizaba, ntibiraba, bizaba mu gihe kiri imbere, ibintu nk'ibyo byose. Abo bose ndashaka kubabwira ngo abavuga ibyo bafite ukuri, kuko aho uhagara hose ugatanga ubusobanuro byose byakunda. Ariko icy'ingenzi ni iki? Message mu gitabo cya Daniyeli dukuramo ni iyi ngiyi. Hariho Imana mugenga wa byose, hariho Imana izi chronologie de temps, hariho Imana izi uko bizakurikirana bikagenda bisimburana iteka n'iteka. Iyo Mana niyo izatanga ibyiringiro, cyangwa iyo Mana niyo itanga ibyiringiro, iyo Mana niyo izagira igihe ikizira ubw'amami, ubw'abatware bo mu isi bazaba bagerageza kugaragaza imbaraga zabo n'ubushobozi bwabo, iyo niza zigaseruka ikava ngo ni nge mwami uzashyiraho ubwami budashira iteka ryose. Mureke tukumye kwiringira uwo mwami, kuko mwami ari mwiza. Yesu atugire neza cyane. Mbakumbuje gusoma ibyanditswe, reka ndakira aha ngaha, ni mwene so basuhuzaga. Amen.